Ndi Papa Sava. Kitari siracyaraho. Ndaho, ndakomeye. Ego mwana nyagasani, kunakomera. Muraho neza. Muraho neza. Yego. Ego ko ndabona ukomeye da. Ndaho. Yego, uzi ko umuntu aba umunyeshuri akagenda akaba umwana pe, wabaye uruhinja burundu. None se wowe, amakuru? Nta amakuru yanjye ni meza. None se kutashye kare? Ubuse amasaha yo gutaha arageze. Ndumva narwaye, Marigo. Wiki. Narwaye. Ubu se nawe mu myaka yawe uracyajya umugongo koko gito? Niko. Kugira ngo se bwo niyo naba nkijyamo hari icyo byaba bitwaye? Ntuzi ubu ngubu ko ku bigo by'amashuri hari ibyumba by'abakobwa? Iyo icyo kibazo cyakugezeho ugenda ukajya mu cyumba ukitunganya, harimo ibikoresho rwose byose. Ariko uzi ko twiyaye kujya mu nama bakavugamo ibyo, icyo cyumba ngo niba ari icyumba cy'urubyiruko Ni icy'abakobwa. kiba ku ishuri kibafasha. Baragikemuye. None se Bo nta ufite ikihe kibazo ko atari ugikemuriye ko? Oya. Niko. Nta nubwo ndwaye rero nk'uko nabikubwiraga. Reka reka, ahubwo barampamagaye ngo kakuzukuru kanjye ngo karitemye, ngo katemeraga nk'ubwatsi, ngo karitemye. Niba kiciye urutoki, urabona cya gisumizi ngo ni veve ndi Mu izina bugikire. rya Yesu! Ntikiri bumpitane. Ese bakubwiye ko bikomeye? Ngo amaraso yadudubizaga. Ubwo ngubwo umujyanama w'ubuzima Karuciye agatese. Ngo yari ari mu gutemera nk'ubwatsi wa muntu wikize kuvugiriza gicumuntu, ubwo kaba kayobewe uko kabigenza, kabona natwe Simoni wanjye aba ariyo, nyina we aba ariyo, ko bose baba batowe. Uramukira wa Ayo mukobwa umukozi wawe? rero nta n'icyo biba bimubwiye, ubwo nawe yari arangariye mu bindi. Ewe, ibyo byo jya ubyihorere, ngo umwana ni uwa nyina. Ubwo rero kuva kera umwana ni umujyanama uwa nyina. arambwiye ngo amaraso ngo ari kugenda akamakama, Ariko ariko wari wahamagaye ntibikomerezwa. umujyanama? Natimbira tukamujyana ku kigo nderabuzima bakareba uko Oya, babigenza. Wagenda ukareba uko bimeze. Ntabwo biba Niba usabye uruhushya, uretse ko nta n'uwarukwima se. Ah, None se yewe nyine rero. Ubu se wowe wahanaye? Ubu nibyo naringiyemo, ahubwo naringaniye hano hirya ku ishuri. Mbese umutware wanjye se ari hirya aho nawe ku ishuri? Wari ugiye ku kigo se? Ih, ngiye ku kigo. Uragira uti se n'indi mbati bavuga? Ih, ndashaka Ndimbati, niwe nari ngiye kureba. None se guseka? Mbese ubu urumva Ariko ye. ikintu gihari? Abigirira Nari ngiye kugana abagore. hepfo iyi ngiyi mu ishyirahamwe, hari utuntu rero nagira ngo mubwire nataha mu rugo aze kuba dutunganya mu gihe ntaraza. Ariko abigirira abagabo ye, ubu unyuzeho ngo ugiye kureba Ndimbati? None se reka ko urugo ruba ari urwa babiri, ihangane nyine ubyimenyere, ariko ndavuze nti wenda. Ibyo nshatse kuvuga ukabyara we. Ntabwo ari ibyo se, Marigo. Ubu ugiye kureba Ndimbati? Ngiye kumureba nyine, musigire izo nshingano kugira ngo nanjye nkomeze nyine mu nama Uti ku kigo y'ishyirahamwe. cy'amashuri ntugiye kumushakira? None se ko ari wagira ngo umushakire kandi ari wari? Ari we, ari we. Ndimbati se ariyo akora iki? Kuki? Mbabarira, dore ibintu bye nabiguruka nababa mutarinda munyita injajwa. Ese Ndimbati ari ntabwo yabyutse mu gitondo, ntiyaje ku ishuri? Cyane rwose. None se nawe Ubu uhari? uzi isaha n'igihe cye? Izo arizo zose, ariko ntabwo murataha. Wese ntumbwiye ko ari uko usabye uruhushya. Nyine nubwo ngiye mbikubwiye ariko nubwo mbikubwiye, uramenye ejo yazankuramo iyo kotsa, noneho ntabwo namukira. Ariko Ndimbati ntawe uri ku kigo. Kuki? We na Nyagitari, warebye neza cyangwa ntimwiga ku ishuri, mu ishuri rimwe? Ni kwa Ariko se ubu koko iyo ubona ku kigo si twe bahari bakuze barebare? Ubu se Ndimbati yaba ari ku kigo simbone nuko areshya ngo mubone? Kuva kare Ndimbati bamubuze we, he Ndimbati bamubuze we na Ramazani bagiye mbe, ntibabashatse ntibababuze. Ramazani. Wese Ndimba. Eh? Ako se kuko Wakwereka noneho. Birizewe. Noneho. Yego. Eh? Oya, humura humura, nta muntu urimo kutureba. Urabona kubera iminsi twari tumaze mu biruhuko. Yego. Sha, nageze mu ishuri noneho twicaye numva neza icyaka noneho. Umera nk'uwa music pass noneho. Ahubwo se mva mubaze, Ndimba, amafaranga urayafite koko umuntu aranywa akaje? Ko waba wari kuri muzima we, amafaranga noneho tugende urebe ko mburayo nishyura. Noneho ariko Ramazani, nawe ushaka ukuntu uzajya uzagura, urumva? Wowe icyo uzakora, uzanshakira Aya, ikiraka. Nzagushakira ikiraka se. Azavamo yose tuzahita tuyanywera icupa. Ariko Ramazani, reka nkubwire, njyewe buriya ujya ubona ko nkunda kwiyeranja, nawe uzajya. Uzajya ndeba icyo nkundiraho, ntubuririza pe. Mwese ubundi uriya mukecuru mubana nta mafaranga agira? Uriya mukecuru ntumuzi, arayapfunyika ku mweko. Ku mweko se ntasinzira? Aha ngiye guca umweko w'umukecuru. Narara ntasinziriye, nkarara ntasinziriye, nkarara nkanuye paka nkapfunyura gahoro gahoro gahoro, haba harimo bitatu nkavanamo n'agahumbi. Sha, amafaranga y'umukecuru aba avuga. Uzi ko buriya yanakuvuma? Kurusha ya Marigarita? Marigarita se ko we muri mu kigero kimwe, ariko umenye ko uriya mukecuru njye yanduta. Uzamvumye byaba birangiye. Ahubwo icyo tuzakora mbonye Yakuvuma se, yakuvuma se, yabitinya. Yamvuma, ntabwo bazi abakecuru sha. Yabitinya we. Reba, njye rero ndumva njye ako se nkundekireho, njye nabikuramo byose. Wowe urabivanamo, ngewe sha ndabigabanya. Ndimba, wowe nubwo uri njyewe, uzi ko uriya nkurusha ubunini? Wowe undusha ibiro se? Erega nuko uri muremure. Nyine. Ariko se ugira ngo mwene hawe uranduta? Ngewe? Niyo mpamvu wambariye iyo pantaro, njye rero ndakuramo. Uzi ko mfite ibiro byinshi? Bigeze mu 100. 100? 100 se ubwo ni ibiro? 100 ni ibiro ra? Erega Ndimbati we. Uzi ko mfite ibiro bingana n'iby'akanyana? Akanyana gato. Neza neza. Icyo wakoze, nanjye wavuze byeri, none ndumva icyaka cyanyishe pe. Wavuze byeri, waba ukivuga byeri, nkubwije ukuri. Uyizinga neza imyenda yawe. Yakuraburira. Izinga neza, hari igihe Yakuraburira wibeshye. Hari igihe yapfunyarara. Ukayizinga nabi sha. Yapfunyarara bagahita. Ahubwo bitege, teacher yavuze ngo, urumva, ngo ntabwo ejo bazagera mu ishuri batazanye n'ababyeyi babo. Ahubwo kenyera kare, rara wambaye inkweto, ko ejo muzagendana. Nutamujyana se ugira ngo azarwinjira, azakinjiramo kiriya kigo? Ntabwo bashyigikira za mayibobo bari abagabo banyu, sinzi uko bigize. Nako ngo baba bahaze da. Nyiragitari, wowe mwigana ko nyine wumva Marigari. Nese nta naho wumvaga ari Mbese komeza bugenyine? ugereyo, komeza ugereyo, wenda ubwo barakubwira ibyawe, n'ubundi nabamuvuyemo ibyo ngibyo si nyine nandeba. Ako Marigari, uramenye, uramenye, Ndimbati ndabizi yantera uw'inyuma. Ntugire icyo ubivugaho, ariko ntawe uri ku kigo cy'amashuri. Reka njye kwirebera akana. Ndimba, ko rero urashimishije pe. Njyewe ntabyo ntazagushimisha ariko. Noneho ibintu nkoreye uyu munsi byo birarenze. Ariko reka nkubwire amazana, buriya uretse intozi Uko kameze? Ko zikonje, njyewe unzanira agashyushyu. Agakonje ni akanjye. Gashyushye, ariko nanjye wankunda agakonje, ariko ubundi umuntu iyo akize, shyira hano sha. Katuguha agakonje burya. Shyira hano. Agakonje burya niko kagera ku nzoka. Waya nikananira ndakaguha kamwe, bazana izindi sha, simbuze amafaranga. Nari ngiye komande mutayino. None se urimo urirukanswa neza? Noneho utwo nari ndimo gukora, hari imibiri, hari zingaro, hari ibirayi, ariko nari nashyizeho, sinzi niba namwe nabihutishiriza nkahita mbazanira. Ahubwo niba hari komande wadeturuna. Oya, niba si ngombwa. Yihuse. Kuyideturuna ziratunganyije, ni uguhita nzana mukagira. Noneho amazu ararya tune. Tune natubasha, nta kibazo. Reka mba nagakomboye. Genda utugenere, genda, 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 ihute. Reka ndebe. Tugenere. Nkurikije ibiri. Tugenere. Aho se Ndimba koko? Ramazan, buriya reka nkubwire. Ahubwo Mwana. njye ndibaza ko twese tuba twagiye ku ishuri, we nk'aya mafaranga bayakuye? Siko njye ushobora kumara n'ukwezi kose haba n'inote y'1000. Ngeze ndi mugenzi wawe erega buriya. 5 we. Buriya reka nkubwire, Ramazan, nuko ntirata Ndimbati, ariko ndakize, ndakize. Ariko se mbwiza ukuri Ndimba, niyi tekinike wowe ukoresha? Buriya njyewe, buriya nubwo wagira ngo ni njyewe bavanyeho izina, mbarimo mbazi. Uti gute? Neza nako numva ari Urumva? nk'ingoranora. Njyewe buriya mfite ukuntu mbaho, nubwo namara imyaka n'imyaka. Njye nta kintu nkoze, ntabwo nabura amafaranga. Ese mbwiza uko, ni irihe banga ukoresha koko? Oya, ntabwo ari ibanga, nta nubwo ari ibintu birenze. Uziko n'ubushize cyagera wanguriye. Njyewe aya mafaranga buriya, njyewe sinshobora gukura amafaranga ku mufuka, nubwo burya naba ntayazanye, mba nayasize mu rugo. Burya? Mu rugo iwacu. Ndimba. Wibwira ngo habura amafaranga? Ariko gute se? Hasi ni uyakura ese nyine? Igikora icyo kibazo nyine ndimo kwibaza. Tuzindukira twese ku ishuri, urumva, tugatahira rimwe, nza kugucaho ku ishuri, nta kandi kazi urimo, amafaranga uyakura he wowe? Buriya njyewe ngira imirima mu cyaro. Imirima? Eh. Burya se uranahinga? Ku isambu, ngira amasambu. Ngiye mpinga sha, nayisize se nayireba. Njyewe ntabwo, ngiye mfite ukuntu, burya hari ukuntu abantu baba baswa, ugasanga ubuswa burabokamye, ugasanga nta n'ubwo bamenya uburyo bakira. Njyewe buriya mfite ukuntu natisha imirima yanjye. Biriya byo kwatisha? Kwatisha. Ugakodesha, urakodesha se cyangwa wowe iyawe wowe urayikodesha? Njyewe ntabwo nkodesha. Njyewe natira umuntu, nkamubwira agahinga, tukagabana umusaruro. Naho ibyo kumpa amafaranga ngo azawuhinga umwaka, ngo noneho ngo Tuvuge nimba havuyemo ibiro 100, akagwa 50, nawe agatwara 50. Nuko bimeze. Ibyo rero ndabizi, babyita tugabane. Niko mubyita iwanyu? Iwacu niko tubyita. Uriya na mukecuru arabikunda cyane. Tugabane. Siyo yunguka? Irunguka. Uzi isi icyiza cyayo? Uwawukodesheje, uwo wawuhaye, yishyiramo ifumbire, akishakira imbuto, urumva? Wowe icyo ukora gusa, umuha igishoro cy'umurimo. Ushoye isambu. Ushoye isambu. Simbona ahubwo ni ndahita mbamenya. Okay, byiza cyane. Muryoherwe rero. Urumva rero Ramazani, Abantu. Ni ikindi kibazo se? Nibyo nakubwiye. Okay Ramazani, urumva zimeze gute? Ufite inkoko z'uyu munsi? Cyane, z'inyarwanda rwose. Genda urebe inkoko, urebe isake ariko idafite igikohwa, itarazana igikohwa, ifite amaguru y'umuhondo. Isake nziza nyine ifite Umva. Igaragara. Ijosi barikate, uhita uyishyiraho. Urumva? Njyewe rero ukuntu mbigenza, njyewe ni uko mbigenza, noneho umuntu yakeza tukagabana. None se Ubu rero narebye. Ahubwo nagiye kukubaza ko imyaka itarera, imyaka ko itarera, ubwo amafaranga wayakuyera cyane? Nyine. Urabona narebye, ndavuga nti aho kugira ngo nicwe n'icyaka cyangwa Icyaka ngende ni icyorezo. cyangwa ngende nduruta. Wifuza akanyama. Urumva? Nifuza Akaburusheti. Ndavuga nti reba umusaruro wazavamo, noneho nurangiza ugereranye, Nuko unyohereza yanjye. Nimba sha, aho warabyokeje pe. Eh? Warabyokeje rwose. Ariko uzi kuri igicucu. Reka nkubwize ukuri. Ndimo ndakuroha mu nda, wariye roha muri icyo gifu. Reka Reka kuza tuvugisha n'ukuri buriya. Kotsa se ko ibyo byo kotsa Buriya iyo ntabwo ugurishije bikureba. imyaka itarera, sha, burya haba harimo n'ubujiji. Nukore ko Imana buriya uyokeje harimo igihombo gikomeye cyane. Uzi ukuntu buriya bitera igihombo? Ugize ngo ukina amazamu? Hmm? Njye ndinjije. Oya, oya da. Uretse gutamira. Oya, ndimba. Njye ndinjije. Oya, ntabwo urinjije rwose, uri umuntu Ndimo usobanutse. ndakugurira ndoha muri icyo gifu cyawe. Uri umuntu usobanutse kandi None rwose utangiye kunyitirira. Oya rwose. Hanyuma aho kugira ngo njye kururuta no gukanura amaso ku bantu bifitiye amafaranga yabo. Ndimba, reka nkubwize ukuri. Ntabwo aho kugira ngo nsabirize, ntabwo nakotsa ibyanjye. Wa mugani. Niko ndimba. Ndashaka kukubaza. Hano ubu ni ku ishuri, aya ni amasaha yo gutaha, amasaha yo gutaha yageze. Ramazani, iyi ntabwo ari wowe mbaza se, n'uriya mugenzi wawe. Niko ndimba. Amasaha yo gutaha yageze. Amasaha yo gutaha ntabwo yageze. None hano muri ni hehe? Hano ni ku ishuri? Ariko se wowe kuraza uvuga nabi, hano ntabwo ari ku ishuri. Abandi bana siko bagiye baherekeje ikipe y'ikigo cyacu, bakajya kuyogeza, bagiye gukina n'ikipe Reka ndi y'ikigo. kuvugana n'uriya mugabo nashatse ngo bagiye kugira gute? Bagiye kogeza ikipe y'ikigo. Bakinnye na cya kigo cyo mu Nyagashanga hariya hakurya. Hanyuma mwebwe ko mutagiyeyo? Hanyuma se twebwe abatica batubwiye bati: "Mwebwe murashaje, ntabwo n'umupira ntimwawuhamya, nimwigire mu rugo." Hanyuma iyo myenda mwayikuye he? Niko ndimba, iyo myenda wayikuye hehe ko utagarutse mu rugo, kandi ukaba wavuye mu rugo ugiye wambaye imyenda y'ishuri? Mvuye mu rugo da. Gweke? Mvuye mu rugo. Urwo rugo uvuyemo ntakubonyemo, ariho narindi, n'uruhe rugo? Naje nihuta, tugomba kuba twabisikanye ntumbone. Ariko noneho uyu mugabo ni comedy. Niko Ramazani, mwasubiye mu rugo? Urabihamya nawe neza ko mwasubiye mu rugo mukajya guhindura imyenda? Mu rugo se? Ni Ikinyarwanda utumva? Mu rugo nyine. Ibi ni ibiki? Iyi si imyenda y'ishuri? Ndi mbese imyenda y'ishuri? Ni gute umbwira ngo wagarutse mu rugo uza guhindura sinakubonye, nubwo mugenzi wawe yakuvuyemo? Waje uhindura imyenda, urangije usubirana n'imyenda y'ishuri? Ndashaka kukubaza, niwe mbaza. Ayibagira mu gakapu. Hanyuma muzasubira ku ishuri mute? Nagira ngo ubu ngubu noneho mbahe amakuru atariho ivumbi. Ku kigo cyose babashatse mwebwe bababuze, mwamaze no kwirukanwa. Mwicare mubizi ibyo muri kumbeshya byose, ngo abandi bagiye kogeza umupira, ngo abandi, ngo mwebwe ntabwo mwari kubishobora. Nagira ngo mbabwire ko mutazasubira ku ishuri. Kandi wowe ndimba, turagira ngo nkubwire ngo ntuzansunutseho amazuru umbwira ngo nze nguherekeze ku ishuri. Nta soni? Mugize abantu bameze nk'ibimonyo, ntawe ugira undi inama. Niko Ramazani, nta soni? Ariko rwose bari baduhaye uruhushya. Inde wabahaye uruhushya? Uwo wabahaye uruhushya agasubira akajya no kubashaka ninde? Nindera? Niko ndimba, kubeshya wabigize umwuga. Ibi ninde uri kubigura? Mwirebana, reka mvugane nawe we nashatse. Ninde uri kugura ibi? Si wowe mbaza, ndakubaza ngo iyi komande ninde wayatse? Twayatse. Niwe watse iyi komande, Ramaza? Niwe watse iyi komande? Komande? Komande nyine. Twari turimo kuyirya. Ndashaka kumenya umuntu wakomanze iyi komande hano. Kuba muri kurya ni kimwe, no kuba komande yakomanzwe ni ikindi. Ninde wakoze iyi komande? Mwiriwe, Papa Sava. Oh, nanone mwiriwe, ubwo mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Ko mutansubiza, Papa Sava? Agenda agize ikibazo. Uri kumva, jyewe nje ahangaha nje kureba uyu mugabo. Uyu? Uyu nguyu. Ari hano ariko. Ari ahangaha, namubonye na mugenzi we. Jyewe ubwanjye uyu mugabo yavuye mu rugo mu gitondo agiye ku ishuri nk'uko bisanzwe iteka. Ndagenda mu minota mikeya, nanjye ubwo hari uturimo nari ndimo aho ngaho, ariko tukaba twagize gutya turicara jyewe nawe, angira inama, arambwira ati: "Marigarita, nubwo duhinga ntabwo bikwiye ko tutakongeramo akandi gashinga. Unyumve nk'umubyeyi." Nibyo. Urumva? Ariko agashinga ubundi kukongera mu buhinzi ni ukwiyungura. Yego pe, yarazanye igitekerezo, ndavuga nti wa mugabo asigaye yiga, ahura n'abantu, ahura n'abajyanama. Urumva? Ntabwo ese agashinga kameze gute? Ati watangira ku bucuruzi buciriritse, urumva, kabutike kakaba kari aho hafi n'uwo murima wawe, uvamo nimugoroba ugahagarara muri butike. Nta mafaranga kava hehe? Aravuga ati nta mpamvu yo kuyashakira ahandi, ukena ufite itungo rikakugoboka. Mba ngiye mu ihene zanjye, ngurishijemo ihene ze nziza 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 z'amashashi. Bankubita amafaranga 114,000. Unyumve neza, 114. Ndabimwereka, ndababwira nti: "Mugabo mwiza, ngaya amafaranga yaje, 114,000. Noneho nimugera muri weekend tuzicara noneho dukore liste y'ibintu narangura nk'umugabo wanjye, tujya inama." Ariko mbere y'uko mvuga n'ibindi byinshi, muri aba bagabo babiri ninde watanze iyi commande? Ndimbati. Reka nkomerezeho ubwo, uwayitanze ndamumenya. Turangije, uyu mugabo amafaranga ndayabika, nyashyira, ndamubwira nti: "Ngaya, tuzajya inama muri weekend." Nonaha rero sinzi ukuntu ngenda gukora amasuku gutya, hari ahantu nari navuze nti: "Reka nyashyire ntazanayitiranya n'ayo kwikenuza." Ngiye, amafaranga nyisanga uko nasize, ntabwo ariko ameze. Nsangamo amafaranga 89,000 mu mafaranga 114,000. Ruriya rugo, usibye jyewe na Ndimbati n'abana, abana nabo bagiye ku ishuri, urabizi, babiri bari kwa nyirakuru, nta wundi muntu uba muri ruriya rugo. Amafaranga nijoro yari ahari, urumva? Ngewe nkubise nsanga hasigaye amafaranga 89,000. None jyewe aho ndahangaha nahagutse ngiye kureba Ndimbati, icyo ni icya kabiri noneho gikomeye. Mvuga nti: "Ku ishuri wenda reka mprofite bagiye muri pause, muvugishe niba wenda hari n'indi nama twajya cyangwa twanashakisha tugatabaza kugira umutima wawe guhagarara." Guturana n'ikigo nabyo niba ari byiza, niba ari bibi simbizi. Nkigera mu nzira mbamuye n'umunyeshuri umwe gutya, ndamubwira nti: "Rero nari ngiye kureba umutware," sinshaka kumuvuga izina. Arambwira ati: "Umutware wawe se?" Ati: "Ikigo cyose cyamubuze." Ati: "Na mugenzi we do nta kabi kataraka nawe woshye undi muri babiri." Ati: "Bababuze, teacher yabashatse yababuze, ahantu hose babashatse bababuze." Ati: "Nta nubwo bazagaruka ku ishuri." Sinzi undi urwara, arambwira ati: "Rebera ruguru aha kwa Papa Safa." Ngeze ahangaha nsanze aba bagabo ahangaha, reba ukuntu bambaye. Barabanza, uyu nguyu yarambeshye ngo yaje mu rugo guhindura imyenda y'ishuri. Ndebye nsanga bose bafite imyenda mu ruhago y'ishuri, dore ngiyi, n'uyu nguyu dore ngiyi, iragaragara. Nta magambo menshi yumvuze, jyaho mpagaze ahangaha, Marigarita, Ndimbati ni umugabo wanjye ugiye kumfasha nawe tworohereze. Tugiye kumusaka, nitureba mwandimbati tugasanga nta mafaranga afite, amafaranga ari hejuru ya 25, ntacyo ndibwirirwe mbasa. Urumva neza? Mubimfashemo munyubahirize. Ni gute umuntu w'umugabo atinyuka ubwe akisahura, umugabo w'imbwa akisahura? Nagira ngo umfashe icyo gikorwa, Ndimbati, ntuturushye tutaragenda tunagusaka. Niba uzi ko ayo mafaranga wayafashe, ubivugira ahangaha. Uyu ni mugenzi wawe, uyu ni umubyeyi, hanyuma birangire. Niba wanze, turagusaka. Ngusakiye mu rugo, singusakiye mu muhanda. Nuko ibintu bimeze, genda ahamanye n'umutima wanjye ko wisahuye wa mugabo gitowe. Amafaranga urayafite? Ariko uvuga ngo hi, ntabwo bumva ikinyarwanda bakubwira. Genda reba kuko ari wowe mwambaranye ubusa. Urayampa cyangwa nyishakire? Urayampa cyangwa nyishakire? Ndakubwiye ngo simpimanwe nawe, Ndimba, simpimanwe nawe. Ndakubwiye ngo simpimanwe nawe. Ibi ni ibiki ndi kumva aha? Genda bara, naba ari hejuru ya 25, ntacyo ndibwirwe mbasa. Papa Sava, ibi si 5, ibi si 10, hasi 15, hasi 20, hasi 25. Reba, ariko ashobora no kuba afite andi nasi kurebye mu mufuka umwe. Okay. Hose ndakoramo, aho nari nahakoze nta kintu, nta busa, ntacyo afite ku mupira, nta mugonda arimo nayo. Aya si amafaranga 25 mu 114,000 nagurishije ihene, hasigaye 89. Igikurikiyeho rero ni ahangaha kimwe, iyo commande yatanze ntibindeba, jyewe ayanjye ndayajyanye. Oya, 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 ariko Oya, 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 iki se? None se njye hari ubwo ari njye wabakuye ku ishuri? Abakuye ku ishuri. Ese niba baje umugabo wagatanga komande, ko atari njye waboheje ngo bave ku ishuri, ko ntamwoheje ngo yibazagure? Ariko nawe ubyegereza umutima, papa. None se kuki Ni gute noneho se niba ibyo bintu bavuye ku ishuri bakaza iwawe bakagakomande, umuntu w'umugabo ashobora niko umva, ni gute umuntu w'umugabo wowe ubwawe nawe ushobora kwicara, umuntu akaza gukora komande mu bijurano? Noneho se urashaka kuvuga ngo noneho twebwe tujye dufata abantu b'abasaza nk'aba, mbere y'uko banywa dukore interrogatoire ngo amafaranga yayakuye he? Umugore murabyemeranyaho, ubundi uranywa inzoga uricyura. Ibyo bintu koko nibyo ushaka kuvuga, Marigare? Niba warashatse ibandi. Nangahe bari bwishyure? Ni 5, ni 5. Akira, papa sava, yajyane. Ndimba, nagira ngo nkubwire ngo ca hano, ibindi turabivuganira mu rugo. Jye nawe turarebanira mu rugo. Nyura ahangaha. Wagenze sinza. Ndakubwiye ngo akira, curanura inzoga, genda hagara hano nkurindire. Nijya kwishakiye, ndakurindira, turajyana, ntabwo ngusiga. Ibindi turabyivuganira jye nawe. Nywa, gotomera ishiremo, ndakurindira. Soma. Harimo nyine utaba guca amatwi. Gira vage nawe tujye kuganira.